Nishimwe Samuel na ni Yubu Solange ni umwe mu banyeshuri b'abanyarwanda biga muri kaminuza mpuzamahanga ya Carnegie Mellon University ishami rya Afrika riri mu murwa mukuru w'u Rwanda. Aba banyeshuri bavuga ko uburyo bahabwa amasomo y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza mu bijyanye n'ikoranabuhanga butandukanye kandi bwihariye, mu gihe umunyanigeria Uruafumilola Kesa wasanga kwigira programu nk'izo zihambaye muri Afrika ari akarusho ku munyafrika. Hari n'amahirwe kwa ndi umunyarwanda ikaminuza kabiri mu Rwanda, ntago mu babyeyi banjye bari gushobora kunyishyira hanga yumva nafite ubufasha bwa leta. Abari muri class bakwitaho, haba hari aba teaching assistant bagufasha bya assignments biba zikomeye ukajya kubabaza ibibazo ufite, hakaba faculty advisors umuntu w'umu professor uba ugushinzwe ku giti cyawe, ugenda ukavugisha ukamubwira ikibazo mfite ibibazo binibi. Akenshi muri kaminuza zacu inda ni kibazo cy'ubushobozi ukagisha mu program akaba adafite imashini, aha ngaha amashini baraprovidinga ukaba ufite nyine icyo kintu cyo kuba wabyize no kuba wabi practicing. So maze kwiga nka Java programming, C++, nikoresha Python na MATLAB. Would benefit Africa in a way because the connections that I've made, the experience that I've gained. Ni ibintu bizagirira akamara Afrika kuko guhura n'umunyakenya, umunyayuganda ukigira ku muco we n'inararibonye by'uburyo babaho byahinduye imitekerereze yanjye ku buryo nabonagamo ibibazo by'Abanyafurika n'uko nayibonera ibisubizo. Kaminuza mpuzamahanga Carnegie Mellon University ishami rya Afurika ni kimwe mu bigo by'icyitegererezo byitezweho gufasha u Rwanda kugera ku ntego zo kongera umubare w'abanyeshuri biga amasomo y'ubumenyi n'ikoranabuhanga ndetse bikanateza imbere ubukerarugendo bushingiye ku burezi. Mu musaruro iyi kaminuza imaze gutanga kuva hasinywa amasezerano y'imikoranire hagati y'ubuyobozi bwayo na guverinoma y'u Rwanda, harimo gufasha Minisiteri y'Uburezi gutegura integanyanyigisho y'ishuri ry'ikoranabuhanga Rwanda Coding Academy, nk'uko Minisitiri w'Uburezi Dr. Eugene Mutimura abisobanura. Duherutse gukingura ishuri rya Rwanda Coding Academy, ni bamwe mu badufashije gutegura karikira kubera ko ari intiti kandi bafite ubushobozi butandukanye. Nabagaragarije cya kabiri, nabagaragarije ko bafite already bikorwa bafasha muri secondary school education cyane cyane teaching and learning and mathematics, kandi bafatanya ku buryo bw'imihariko n'Universite y'u Rwanda mu masezerano bafitanye kuragira ngo habeho exchange program, abanyeshuri bazajye bava kuri universite imwe bajya ku yindi, bityo bishobore kugira ngo tubyarire umusaruro nk'uko twifuza. Ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB kivuga ko amasezerano guverinoma y'u Rwanda yagiranye n'ubuyobozi bw'iyi kaminuza harimo ko byibura 50% by'abazajya bayigamo bagomba kuba ari Abanyarwanda. Ngo ibi byatumye guverinoma ikora ishoramari muri iyi kaminuza, aho kuva 2011 guverinoma imaze gushora asaga miliyari 6.5 z'amafaranga y'u Rwanda muri iyi kaminuza. Ubwo kuri uyu wa gatanu ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB cyeguriraga Minisiteri y'Uburezi inshingano cyari gifite muri iyi kaminuza, umukuru w'ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB Claire Kamanzi yagaragaje ko igihe cyari kigeze ngo aho umushinga w'iyi kaminuza ugeze wegurirwe Minisiteri y'Uburezi. Niyo mpamvu ni byiza ko minijika ariyo ikora oversight kugira ngo abone feedback ivuye kuri Carnegie Mellon, iyo feedback bayikoreshe muri kongera quality education muri minijika muri mu Rwanda muri rusange. Cyane cyane icyo nashaka kuvuga ni uko twabonye ikibazo cy'icyongereza mu gihugu, aho nubwo twagiraga Abanyarwanda bari very competitive mu mibare, muri physics n'ibindi byose bisanzwe bikomeye, feedback twabonye ni uko tugomba kongera uburyo dukora training muri English mu burezi bwacu. So niyo mpamvu nigeze ko Mineduc ariyo ibona iyo feedback kugira ngo iyo feedback ifashe mu kongera quality na English training muri education. Kuva kaminuza Carnegie Mellon ishami rya Afrika yatangira gukorera mu Rwanda, abanyeshuri 145 nibo barangije amasomo yawe y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza masters muri programu z'ubumenyi n'ikoranabuhanga, abasaga 50% bakaba ari Abanyarwanda. Divin Wayo, Televiziyo y'u Rwanda.